Gikweto nambaye gihagaze dora gashati nambaye gahagaze nya mihanda turafunga dukora sho rimwe kabiri umupampa gutamo renge kurenge na kabye city gyari Canada plan iri ku byo dukora bigusaba go poyo umwari hot nge sina tamo zri papapa beru murinzi undindira ubuzima umekwizera kugeza kwiherezo nange ndaje mubawe tukuramye manawe coach yes reka nongere ngoho ikaze nkwifuriza gukomeza kugubwa neza aho herereye mu nkuta enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda namwe muri mu mujyi wa Kigali rwagati mbahaye ikaze abari bwo tamasindi mumeze mte turi muri gahunda yacu ya talent detection uyu munsi ngira ngo ndi kumwe n'umutumirwa ngira ngo muramubona kuri screen zanyu yaba iza mashine cyangwa se iza telefone cameraman abazire amubereke neza hanyuma nze mbabwire umutumirwa dufite ese uyu munsi ndagiye kutugeza mbere na mbere reka tubanze tumuhe ikaze abanze yibwire kurukiye Yo, what's up? I'm Snap Nuri. Yo, Zani Zomura Bareke Mbate Muhanga Dufite Bwa Turita Tawo Mpungu Neri Njendi Rasta Bonfis Ni Darius Trickery Movies Mvugibi Sazi Bde Dukura Bugi Sawa Gupuwa Masa Sumut Kwe Ni Pampa Pisto Ni Pampa Zani Zomura Bareke Mbate Turita tao mhungu ni njendi rasta Bonfis ni Darius Tukiri muvisi mvugibi sazibdo dukura Bigusa wago puwa masasumu tukwe ni pampa Pisto ni pampa Ama kushe nara fashion that is no Fashion fite momiri furi Jobu ni kudu na jesara vizi muziki nyarguwa niza hori up Kufuwe nganje bisabu buhebji changwe na baye Yituru kasivani segu kino tingare nzohu doru Uroko ndakata ndekeri zinde Fresh cash rap finu yusabga drip Magazi sana diami zi haim fite zigani brother Tuzama sasumu tukwe ni mvubi Gemu ni muranda chekura vizi Uzanubu fezi hukura morohiji Kwe doraga shati nambaye gahagaze nya mihanda turafunga dukora sho rimwe kabiri umupampa gutamo renge kurenge na kabye city gyari Canada plan iri ku byo dukora bigusaba go poyo umwari hot nge sina tamo zri papapa wow what's up ngira ngo mwamvishe rero njyana rimo njiyemo amazina yawe bwite wiswe n'ababyeyi witwandi yeah amazina yawe ntashimana Rui Patrick Shema? Shema Neri Patrick, amazina na hawe na mama wanji na papu wanji. Ayungayi. Wagwani. Hanyime zina ukoresha mwurio gawa hanzi. Ya, mwurisha Snap Neri, Snapu, ni ubundi Snapu ikubiwe mwunda yu mazina yose. Okay. S sowa anura Shema, N sowa anura Neri, A sowa anura Andy, P sowa anura Patrick. Ye ye. Kubanu watasubanu chiwuririmba ihe njana? Jendi umu hip hop. Umu hip hop. Ye ye. Ufitindi ni mbazingayi? Ndirimbo irindwi cyangwa muri irindwi gutyo twagiye ku ndirimbo ya mbere hanyuma nze nkubaze n'ibindi I'm a snap, city wa baby tujya duhuza biri kuru Snap nje ndi umuyi muri rap ninge fada I love my daddy muri city ninge kira Mfite mirongo yumva na baby akagwa bifira Trick ziri odd zituruka ni the mind Amahirwe mfite nuko navukiye ke Jerry Put ndi mu mugira yini ndi active Fata kamoto nkuko mege nyoro biri fo Kugusubiza yoni benzi yanjye ndagutwa Sishaka kumva marira avugwa mu rugo tubyaye Urukundo nkukunda rutwemerera kumwana Akabizu nkwe bikore biri kuru Amakuru mfite nayo kugutuza Dubai Position ndi mu ntabwo nyemerera uburyabye sinici muri hasi mukoteye nka sima mwiyahuza snap mukeneye amabara ngo drip zishine complete sirifu indwara ni amurunge nasazije aba baby peace kubafana bafite ku mutima amaboko hejuru twagarutse ubuzima my baby zikur my love is zikur bareke mbatemo nanjye ndikur my sweet uri kur my hano uri kur bareke mbatemo nanjye ndikur my baby zikur my love is zikur bareke mbatemo nanjye ndikur my sweet uri kur my hano uri kuri bareke mbatemo nanjye ndi kuri Maravu nkunda ni wowe wantwaye umutima intekerezo zanjye mu bikorwa ni wowe bikoreba bibone ko harimo difera ubwiza ufite bubakurure nk'abafana murikira abatabona babona urumuri abafite mane bararikira amagwede bareke bashyiremo ibyabo nshyire mu mago urankunda ndabinza kubera mutima wambwiye ko mubaye bose ari njye mukuru musubiza ko nanjye nza kugeza ibukuru kubwira ko mubari bose ari wowe hani uzambere imfura nanjye nza kubera inshuti uwaduhuje ni wowe iherezo dufite amahitamo yawe ni nza fatiraho rukumbi imberanya we bose baze bagotwe nagukuye mu wawe bashira bari aron muye kugutetesha kuko wanzi uri wese nza kwiyegereza baba bashire mu butote ikizere wa mpaye nza kwereka ko ndi kuru zri pa ubwiyo ni ndirimbo imwe ya one song hanyuma watangiye kwinjira mu ruhando rwa muzika ryari muzika yanjye nge nayitangiye kera ariko nyine kujya muri studio nayitangiye 2023 hari indirimbo yawe urashyira hanze zirahari nyinshi cyane
Ya zihanisha. Iyo ngiyo bita kuru. Fiti yo bita ndakatiye. Fiti yo bita mula. Fiti yo bita hit. Fiti yo bita kwaje. Izo zose zagiye hanze na zagiye hanze zose cyangwa namashusho eh ama video ara ama video y'ibisazi ya danje aboko none ari ndipo ndi kwateguza bita flight mode yeah very soon ndayiba eh we take a chat mbere ko nkubaza ibindi rero twagiye umwanya ngiye kuguha paka uduhereze kwindi ngoma yawe yo back beat the freestyle yeah Singiri down bro ingoma kizeshi turaka M wanze gushiraho sub ariko views wa mine ni nyinshi iyo nciye hundenza amagambo reka cyari kuko niryo nanga unyifuriza gukora roast ariko uyu mwanje afite prof gihe wavugiye kuza game waeze nkufatishe shame urasaze bakunjije gang este kuvuga wa byigiye label taka este kuvuga wa byigiye label We sha twakoze hit sukuki na bro gabanye gati koma fo wachia ko burugira cyakanzu takaza umwanya mva kuko ndenze icera vuge nkufatisha isomo kumbona bisaba kugura mega kunyumva bisaba kugura amatwi ndabatamo wane bakubire tu sinkina na urashura ndi app wishe gang soka nkubone face to face nje ngushire out na sport na gang uri down va mu magambo muri kibikorwa ufite pesha je fite plom flight mode nta bice no chill snitch ndi ready ngusubize cyari yo nzo bifite nje gira umukara gitwe nje ufite nje gira marira ibyo mvuga simbi shaka imaka gira wanta kanka yindura ibara ese ko wavuze ngufite kesh kuki utayoboye gang ya kav if you want to come on my gang never never will achieve the goal sindi babiloni nje fite love simvuga kuko na fite ibyo mvuga simbona umwanya wo kuvuga ubusa nje nkuri byanje nka poka vuga nziba nko zicwa sina gang abakoshya baguhe bitele nkukome shaza fite na guturitsa niga nje fite pa ku munwa down niyo mvuga na usa kuzajira ubu tumva ko murenze huri inde funga mu demo muri ketara sani kinywa nkuta mikafa yandi papa wavuze kabwa bapete trust na gang abahungu bakoma vuga uvuga wibara busudukira mayange dukura remove mufano ufite no wazewo swawe the past never again amukap snap mirongo nwe difera overdose nshote mu telefia gikundi mukunda gifata bia uburezi mukora mugenda umugana bakubita bite mukumva stick mu kuyegwa bitewe na verse bikoma mufite benera gukoma satangiza woro mfite mu nagani nzembe bakatu busura mbuka inda cyari gisari usara nkumere papa gra gra buf bro cyako ni sawa iyo kwale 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 seka yeye gira ngo rero muramwumva no mupeci kabisa muri rap ye rwose nanje natangiye kumva natangiye kuzama kabisa ibintu ndumva ari kuru ziri ziri hanyuma hari uburyo abantu njya nakira abantu basakira binjiye mu mpano ariko ibindi byo ku Rwanda barabireka urumunyeshuri cyangwa ntiwiga ya ndu umunyeshuri niga ishami ry'uburezi niga mindimi niga kuritite save trombi niga save trombi ni shout out ku bayobozi ba wa principal wa teacher Andre wa trombi yingi ya indi hari akurya yeye muri Rwamagana yeye ara ali wotsomera rwese ndo fata ikigwa uri kwiga uburezi wikora bya danje nyine ugomba undi situation yose kuyimenyera nyine ukamenya uburyo wayitwara mu ijeto hanyuma ikigo wigaho barabizi kuri no muraperi cyane cyane barabizi shout out ku batica nyine bamfasha ba support ba Ange ba Esperance cyane tu barabizi cyane na ba prefer the spring wese ba clang zahinda basanaye shout out to respect ku mwanya nyine ba manga representing ibyanjye biba ari byiza buri uyu muntu na umuntu agwa support kwerekana ibyawe nta kindi kiba kirenze nzagusura ku ishuri nanjye like gusanga kabisa I like it yeye n'uburyo kiba kwakiramo ingoma zawe ufite mu ngoma zawe zose hari ingoma ushobora gukubita ku buryo wabugutse n'abantu bo ku kigo cyose nk'uko wabivugaga aka kagoma ndakabahaye karahari ka danje tukabahiriza noneho okay katwa kubita kangaka yo kwa masaso ni pam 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 mahiti ni pam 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 mashuri ni pam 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 to kwiruka gataba sani barenze tubaki hit zripa we ye amasaso ni pam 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 mahiti ni pam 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 mashuri ni pam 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 to kwiruka gataba sani barenze tubaki hit zripa we Fite mirongo idatega ma boy na kode ya bapeti na bapapetroy na game na sasije gang hehe no gufata makushi firi yangi hora muri music movie destiny yo chiri sinyi n'uburezi na cash ni na mayangira yo kwiteza ma beat mbatemo ubuceri mikini beat bitaho musume mbatere truth amashuri musabwa snap ubwo
Yeah. Kupini leta ba bebini hati murebu mo kapo smoke ni badi na koza gahiti kigandi tuwe po gafatuwe murugomba tele tuwaka wa kufana mkore wa fana bakore mba hindu ya ravu mochiru mochi tujirane chira batota wa kuru mba tela agapisi sinirdianga dani wakati ya misi deni sanenda tukika stage na sazama beach kuje zijitondo varu karutari nguteri mitema nkome nguteri kugamuriko merezi gato ngutuza magetu nguati zifazi sosaba sani simbalizu wa fone wantaka student bizenga fada wa fashi hit Pa, shwa snap on move. Zri, pa, pa, pa. Kla, gra, boof. Yeah. Kujaka ya jichumi numunani. Chumi numunani. Yeah. Mura peri. Uretse kuba uri mura peri wowe kubwawe hano mu gihugu cy'u Rwanda ninde mura peri wemera. Nemera Shkevin. Shkevin. Yeah, Shkevin. And you mara subya. Nemera Ramadawa. Uko yashyize aba trapish tanye nzaniyo bita trust snap gig. Hanze y'u Rwanda ntawe yemera. Barari h cyari barari. Barari uri rashiti nyine sanga ya uyene na ya habayi bibi nyine araducika nyine bita pop smoke. Like uraje mukanya like uduheho twumvishe niba koko. Reka tubanze kuri Ishkevin. Ishkevin ndagufara cyare byatari. Ugomba ke gatoya atari koze. Uri tayari. Kuri vase sekereje ubudi umudirects ziwe na activities ziwe yego na boro ari zomba nzari ko ntago mpanze fresh ariko ngiyemba ari kugomba kuduha mu gato cyana neza eh kumva kuduha mu gato yatwumwe eh cyangwa tubanze hanze turagaruka Tuanze hanze tuagaruka ya hanze reka tete yo kureka giye ngo mvise mu Rwanda kuko bicyo gihugu cyaje tu cyo gihugu cyanje gato ya cyane Aratanga eh mwabwo ari Shkevin gusa na betray ubwo betray Eto yo kwanda cyangwa tujye reka tubanze betray reka tubanze betray cyane reka yeah Mbere n'inyuma n'isawa n'iburyo umunsi ngo tubahe ibyabo Ah nicyo gituma hanari ho numva chaka kuguma reka nibyinyeye shahe gihugu n'ikinya trap gusa drink yahageze bibindi Afana tujina na dang haurana na bajinwa ni don Mbabazi na nzozi harote ndi kumwe nubusazi Darote sinu ukikondi na mubito sinje mwura mkazi Kuiruka gusa ni bjonzi nga hura niba za nukuhiri Ndi mubino muri piti mumutu kwa ngabajiru musazi Nicho jitumu Hanari honu mvachaka kugoma zri Zri pa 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 Hanyuma ubagunga Muzichi wawe uza ukura uka ukomeza ngumu Mwakachi angu za ajira huvirike Ukomeza ugarimu Ripako uzi babugaje uji Yako niyo vanga ubwarimo n'umuziki byose nta kibazo. Nimpaka ariko niyo nagenda nabisigira abana wanje tufuze. Yego bakuzaba Claude kuri ku buryago wanje. Hanyuma rero tujye kuri mu ngoma zawe zose ufite nkunda kurusha izindi zose. Ingoma zanjye nkunda kurusha izindi zose. Iyo nkunda n'undi sankariyo n'ubundi iri hejuru cyane kuri zose. Na kaboro bita kwaje ibi rero bavuze ngo kwaje kwaje witi nampereza kwaje kamu bebi kukuru muraza wanziye nafiteho nguraza ndakubeshya nibera imihanda umutwe mu nzu amaguru hanze murakucyangwe kuko naragafashe ikigaragarange wanziye ubishaka muri ruhande ipata nurugi utembitoto kavukire nyagatare sinkeneye cyushuri kivuguto Uri mwiza birenze ubugugu nta mutuzo kukura barenze umbabarire nge simbishaka unsize ibyapa hatari ni mihanda katira yo maninga gushaka abaguhamagara kadege nkomaga ko ruki barenge abagusaba urukundo kansa mpagaze iminara ngutegereje waneye urukumbu zirudashira ndi hayi ha nge nzabikora kwaje Nyereza baby nikorere taske Narashona ko nazanye n'ibi maske Nyereza byinshi nikorere faster
ndi mu bimuri game ni nge tita iriza baby rikore taske inarashona kona zanyiri maske pa hanyuma tumwe iyo ndirimbo ntabwo iri mu buryo bwa rap wagiye kuyihanga ugendeye kuki oya nyune vase ya mbere la vase ya mbere rap kugera kuri refrain nyine kuri refrain tucanga makano gahita bakubita akajwi ka danje yeye tubakomagora fresh kurumva se uri kuririmba mutuntu tw'urukundo kwa baby na mata na nini noneho mba shaka kumva uri biza biteye ubwo gusa byatari ari cyane ubufite nyine buriya cyakwemeje byatari gati cyane bitoto kavukiye nyagatare kiba kibizi n'ubundi already hanyuma mbere yuko dusoza rero tugiye kubahereza ingoma ebyiri zihuse nta kuruhuka ni non-stop ebyiri zihuse duhita dusoza umwanya nguyu ebyiri zihuse duhita dusoza iyo ndakatiye buhoro nyita umushobumenyi ufite bwavuye mu mashuri pitiga ndege yagize akabici nambaye jezi ntegereje maci hasi hasi yo mfatire ati fatira umwana dutoriza soruveta kita kubacaka mu kintu ni kuri urupfute champagne mu mugi ninjya wina unzana mfuko ni maci ndakora ndamen nuhuze muri game urashona tek mane bebrasara nakuteje ngira ngo uri manayika naho nuzi n'uwiteka muri nzo mutima amasazi wa nejo ninja karandezi wanyu zihora na koto mwari murizi wafashe ubuninja akazuba keza kari mu mucyo muri yangere dupfa nta bishaka izo sobani sobazi shiresto uko nakubonza bona nabandi kubanza ngo ntera search ndakatiye be ndakatiye shu wanyu ni ko nari sheri kandi sinigeze yeri pari wakitse ko ravari bisazi last tag wanyu meba sha nige ibufu sitinda twika staging hapya mapusi ni mbatera guhaba fata umutuku weza mara snap ndafata mani nisiki mirongo ni zima buryo na bebe wese zikorarite ziri pa wati ya iyo ni fengi but next na kanga akaya ka freestyle yo bagiye ko kandi mu bundi none ho tugasoza yo ngo birihe ibyo bipeti birihe bikomeye vase bisubire mu mago no chiri no fair street baratuze unzanye ubupolo ndakura buriza niga ishumi yanjye nkunda dukorana business nta biceri wumve ko nacyo nakora niga nisha ki FM right now ngindi A ntangira inyuguti zose nkahereza Z na manutse ndi kuri the snap neri oje umuhungu warezwe na mama kawe muhungu nkatamona genge duhabya snitch igisiga gikurunge na kuri mihana nacyagisane nkunda niho cyafatiye hit gikura trapish na gikora trapish na song is strong never pull down kuba sane bari out naje nka marayika nje guhabya abaheta niyo nasohoye ntibashyiraho na like ariko ndabakoma nkarusha nka view walaye muri down nje nkabarizwa up pa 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 ziri pa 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 wow hari ukuntu bajye batubwira ko abaraperi batajya bajyanwa n'ibintu byo gusenga ibintu byo gusenga urabizi usengera muri hetorero Anjirikani. Ntabwo ugeze ujya muri korari yabo? Njye nahereye muri korari kuva nkivuka. Tujya uduha akantu gatoya ko muri korari. Hari akaribu rigeze guhindura korari yanjye. Baba kubita akariye fure. Ugahita unadusengera dusoza. Reka zega kuba kubita reka avuga ngo ngo mana we muri kiri mu mucyo mbere umurinzi undindira ubuzima ume kwizera kugeza ku iherezo nanjye ndaje mu bawe tukuramye mana we muri kiri mu mucyo mbere umurinzi undindira ubuzima ume kwizera kugeza ku iherezo nanjye ndaje mu bawe tukuramye gushimwe ni ryawe icyubahiro ni cyawe iteka ryose mwami gushimwe ni ryawe icyubahiro ni cyawe iteka ryose mwami ya turashoje ngira ngo ugiye no kudusengera ubundi tugasoza ngira ngo
ngira ngo mbere yuko dusengera ko babimenyereye ku buhanga bw'amajwi n'amashusho umuntu ubikurikirana neza ni muhungu wanje segwe pro ngira ngo mumaze kumumenyera naho ngiye murabizi ndi ntore y'intoranwa iburyo ku ruhembe rw'umuheto abatabizikanya rero banyita Hassan nyawe ndabakunda cyane reka dusengere dusengere reka basengere ariko basengere respect kuri just all the beat yeye kuri wa my karisha yeye twashimye mana kuba twakoze ikiganiro cyacu neza ihabwa icyubahiro cyane ikomeze itwubake turebere umuziki ikomeze imbaraga zo kugera kuri goro yanjye nshaka kugeraho indinde komeze kundinda abanzi ikomeze kuma urukundo mu bandi bantu ikomeze kuma abafani bongere cyane ikomeze mereze kugirirwa icyizere na rubanda mana yanjye ndagushimye cyane ukomeze undindire famiye ukomeze umbe hafi ukomeze umpa wanyitaho n'ikindi ubukire amafaranga byose mwami ndabigusabye kugira ngo ukomeze undindire inshuti zanjye zose ndagushimye kuba waturinze tugakora iki kiganiro neza amena.